الإمام الأعمش ومن دم زيناني سليمان بن مهران رحمه الله نوم من يكرجو جوه يجرو أرازج كبسون بيتاو بيا حديث نبسون بيتاو جديني وإسلام رمي يجي زوج سوكا أزام مسجد هاريه تشابني شوربه وهو يستغرق ضحكا يري يا ستكاني بمبونا سكاني برام وزبتي نيتي تبوستا يا شيخنا شيخ واتو تبغيره أراب غيرة تناري نيتشاي وانجي هنيوم مكوبا وانجراني تجيري زكاني kugeza ubwo namubajije ati niki gituma unyitegereza cyane arangije arambwira ati kuntu anzuru mal ladhi ja'ala ummi niki cyatumye mama cyangwa se niki cyatumye mama wanjye guhitamo akishimira yuko amubera umugabo atakimara kumbaza icyo kibazo nk'umwana muto naratembagaye cyane ndaseka kugeza ubwo mubonye ninjiye ndi guseka isomo dukura mu bayisilamu nuko hamwe n'icyubahiro cyose Allah yaba yaraguhaye numwanya imana yaguhaye igihe utashye ugeze mu rugo warugerageje warukwiye kugerageza kwambara umwambaro wo kuba umubyeyi wo kuba papa cyangwa se kuba mama ugakuramo wa mwambaro uba wambaye igihe uri mu kazi hanze nabandi muri make no kugerageza kwiyoroshya igihe uri mu rugo rwawe hamwe n'urubyaro ugakina n'abana bawe ugaseka nabo ntube umusirikare imbere yabo witwaje yikwenda hari icyo runaka cyangwa se hari umwanya runaka wo hejuru Allah subhanahu wa ta'ala yaguteretsemo aba nabamenyi bakomeye muri umma al-imam al-a'mash arazwi ku rwego rw'isi ariko hamwe n'ibi byose yashoboraga kwicara agaseka n'umukobwa we ndetse kandi akaba yakwiyoroshya imbere ye ndetse no ku muryango we wallahu a'lam.